Bene irage rero, bene Imana, irage ni iri, narabibabwiye. Ingamba yacu, ko ku isoko turi ku isonga, ingamba yacu ifite irage rifite iterambere rihereye kuri bene ryo. Aha rero gahunda nababwiye rwose, mwikina n'irage, mwikina n'irage, mwikina n'irage. Turi mu Ruhango kandi twanga iki? Twanga ingare. Hano rero ku isoko ri ku isonga mu buryo bw'irage, ubu gahunda ba bagabo rwose mushaka gukina muri gahunda zacu z'umuco nyarwanda, gahunda zacu z'umuco nyarwanda ntabwo ziri mu kabari, ziri mu rugo. Mwizane rero gahunda zacu zo gucuruza umuco nyarwanda wacu ngo mukunde, ngo mwigaragaze yuko muwurimo. Turi mu Ruhango rwa Nanga Ingare, bene Imana. Gahunda ni igikoma, kuko gahunda zanyu zo mu tubari muzivemo, muzivemo, muze ku isoko. Ibyo bikoma, nabashigishiye igikoma, nabashigishiye igikoma. Ni mu buryo bw'irage, turafite umumamiro n'uyu mwuko, ariko ni mu buryo bw'irage. Ndabagarurira Uruhango rwanga ingare. Ubwo rero turi mu Ruhango, itorero indongozi, wowe ukazizanamo impara nta n'imparage. Umuco wacu ntabwo ari pankarite, ntabwo ari pankarite, ni bene irage. Iterambere rero rigomba guhurira kuri bene irage. Nk'uko rero nabashigishiye iki igikoma, kubera yuko nzi yuko muri mu tubari, ntabwo uyu muco wacu ari uw'utubari. Ibyo rero mushaka kuzana biri mu byuma, ndabahaturura mu izina rwose. Dore mugaruka abantu b'Irusheshe, nabacaniriye iki gikoma nkoresheje iki, ibi bisheshe nabyo bifite impamvu y'irage. Iyi fu mubona yavuye he? Kuri rwa rusyo, kuri rwa rusyo. Iyi mbuto nkuru y'amasaka ntihaburamo n'ikigori kimwe, ariko duhinge amasaka, tuyahingemo ibijumba, tuyahingemo ikigori. Amasaka ahingwamo byose n'ubu buro. Ubwo rero gahunda ni ukunywa igikoma. Mbwira bariya abantu ko badakwiye gukina ku mishinga y'Abanyarwanda, cyane cyane umuco nyarwanda ukwiye kuba uri muri bene wo. Ahubwo wowe kuwukora nk'ibintu nk'amafoto ukeneye cyangwa ibipankarite, nta kintu biri butugezeho. Ariko nahisemo kubashigishira igikoma kugira ngo ibyo bikoma byanyu mushigisha mubiseruza. Ariko ntimunashigisha igikoma kenshi, mwe muranagiseruza, ariko iki gikoma cyo kirashigishwe, kirashigishwe kandi ni igikoma cy'imbuto nkuru. Mu buryo rero ndi kukubwira, mwene irage, wikina n'imishinga, umushinga wacu, umushinga wo ku isoko. Wowe ufite umwanya mu kabari, ntabwo ufite umwanya mu buryo bw'uko watugarurira umuganura, maze tukagabirana. Aho ngarukiye ku gikoma, hari abandi Banyarwanda bajya dukwiye guhuza amaboko, tukareka guha abantu ariko tubatoresheje umurongo. Bari Abanyarwanda mu nzego 29 dufite mu isibo yacu cyangwa mu mudugudu wacu, tukaburamo haba harimo ni bamwe bita ni inkundamugayo, ni abategetsi, ni gutyo. Ariko ikintu mbabwira gikomeye cyane ni uko abo bantu, ababyeyi batwite, ababyeyi bonsa, bahabwa igikoma. Mwibatoza umurongo, banyabuzima, mubasange mu rugo, mushigishe igikoma, kubera yuko uyu muco wacu ntago rwose mwege mwenge ingenza mukenga inzage, ntago rwose mukwiye kuza ku isoko. Muzahora mwiga, muzahora mwiga, mwigaya ngaho igishari murize, ngaho hehe murize, ariko ntago muza ngo murebe irage riri mu intore z'indongozi, z'abadahigwa. Amatorero yacu twebwe mu majyepfo arimo bene Imana, bene Imana. Turi mu Ruhango, twanga ingare. Iryo rage rero, turi mu Ruhango. Turi mu Ruhango, turi mu Ruhango nka bene irage. Mwewe nta nubwo murahagera, muracyahagendagenda. Nimumara kuhagendagenda nibwe muzamenya yuko twebwe turi bene gihango. Icyo gihango rero twebwe Ruhango ni igihango, turi mu Ruhango. Ku isoko ni ku isonga. Ubwo rero nimugire gute? Nimushigishe igikoma. Nimushigishe igikoma kubera yuko n'inzoga ntimuzibashije, inzoga ni iz'imfura. Ubwo rero irage nababwije ukuri kumwe ko mu busa, ko mu busa, ko mu busa, ko mu busa. Ndeba mu maso urebe niba ukorera Abanyarwanda, urebe niba witayeho ingobyi yakubyaye, niba uyitayeho. Mushigishe igikoma, muve mu tubari. Uyu muco wacu uraturanga. Ikinyarwanda ni imvugo nyeshusho, kikaba ikibonezamvugo. Uvuze ubusa burumvikana, uwishushanya biragaragara. Mugaruke ku isoko ni ku isonga. Naho mwebwe mutubeshya ngo muri mu muco, muri kuwuceza. Turi mu Ruhango ni igihango, ntago turi muri hariya mu mihanda cyangwa turi mu kabari. Uyu muco wacu ntago ari uwo mu kabari. Wigumira aho ngaho wirira ingurube, winywere izo nzage, ubundi ukora ingenza. Ariko uyu muco wacu uragusumbye wowe nda, wenda. Uyu muco wacu uragusumbye. Ubwo rero icyo mbabwira cyo, abashyigikira irage, muharanire kubona ko Rubona rwa Ntosho ya Ruganzu rugarunze mu Rwanda, twabona yuko hagarutse abantu bayishyigikiye. Ariko ntabwo mwashyigikira ahantu mudahereye kuri beneho. Nimugaruke ku isoko.